Igitondo cyiza none muri iki gitondo cy'umugisha tubonye kugira ngo tuvuge ijambo ry'Imana kandi tuvuge gukomera kw'Imana. Turabaramukije kandi tubifurije imigisha ituruka muri Kristo Yesu, tubifurije imigisha ituruka mu Mana, tubifurije imigisha ituruka mu gukunda Kristo no gukunda abo akoresha umurimo we. Turabashimira Imana kandi twiringiye ko mumeze neza, twiringiye ko Kristo ari kumwe namwe. N'abafite ibibazo by'uburyo butandukanye twiringiye ko Kristo akomeza kubahumuriza muri byose. Kadushima Imana. Mwami, turagushima cyane ko uri umwami wacu kandi udukunda. Tugushimiye iki gitondo cy'umugisha uduhaye, tugushimiye ubuntu bwawe n'amahoro utanga buri munsi, ukatugirira neza, ukatwoza gucyandwa kwacu kose, kugira ngo izina ryawe rishyirwe hejuru. Duciye bugufi cyane rero kugira ngo ubane natwe, duciye bugufi cyane kugira ngo imbaraga yawe itwarire muri twebwe, duciye bugufi cyane kugira ngo ubone amahoro utanga bijye mu mitima yacu, twumve kugira neza kwawe, twumve imitima yacu ihumurijwe nawe, twumve ishimwe rituruka kuri wowe, akanwa kacu kuzuye ishimwe cyane Data, kugira ngo turusheho kwegerana nawe, imitima yacu irusheho gusabana nawe. Ubane natwe muri iki gitondo cy'umugisha uduhaye, ngwino ngwino turakwinze kugira ngo udusobanurire, utwigishe kandi udukomereze muri urugendo, mu izina rikomeye izina rya Yesu twizeye. Amen, amen. Igitondo cyiza none tubahaye ikaze muri Lomatin de la parole, igitondo cy'ijambo ry'Imana. Njyewe ni Theogene Kayiranga, mbahaye ikaze muri iki kiganiro cyacu Lomatin. Hanyuma tugiye gusoma mu gitabo cy'ibyahishuwe, igitabo cy'ibyahishuwe ibice bya 22, umurongo waho wa 3 n'uwa 4. Aravuga ngo nta muvumo uzabaho ukundi, ahubwo intebe y'Imana n'umwana w'intama izaba muri urwo rurembo, kandi imbata zayo zizayikomeza, zizabona mu maso hayo izina ryayo ryanditswe mu ruhanga rwazo. Nta joro rizabaho ukundi, kandi ntibazagomba kumurikirwa n'itabaza cyangwa kuvirwa n'izuba. Ku mwami Imana izavira kandi bazahora ku ngoma iteka ryose. Amen. Ano magambo nifuza ko tuganira muri iki gitondo ni amagambo meza cyane, ni amagambo atwihutisha cyane, akatwihutisha akatujyana mu rurembo mu ijuru, aho tuzaturi tuba twibagiwe imiriro n'imihate by'isi. Tujya twibaza ngo ubuzima bwo muri isi bumeze bute? Ubuzima bwo muri isi burakomeye, ubuzima bwo muri isi ntabwo bworoshye, ubuzima bwo muri isi harimo ibibazo by'uburyo bwinshi butandukanye, ubuzima bwo muri isi buraducanga. Ndetse hari igihe turirimba ngo wasiwe waturekuye tukigira mu ijuru, ariko wareba pratike ibyo dukora bya buri munsi bikatugaragariza rwose ko dukunda isi cyane, kandi twifuza ahari kuyigumamo no kuyirambamo. Niko ubuzima bwacu bwa kabiri bumeze. Ntekereza ko niyo mpamvu Imana yanditse mu ijambo ryayo ngo bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana, kuko ibyaha bisa nk'aho bitwizingirizaho hato na hato, hato na hato. Isi ifite rukuruzi ikomeye cyane. Niyo mpamvu twumvise amagambo adusunika, akadusunika akatugeza mu ijuru, aho hari ukudapfa, aho hatari inzara, hari ukunywa, nta nyota, nta birwara, ntaki, nta ntambara. Twumva imitima yacu iguwe neza, nubwo hari igihe process yo kugerayo isa nkaho igoranye, bigasa nkaho bigoranye cyane biruhije, ariko kujya mu ijuru no kubayo hari umuntu niba yajyaga adapfuye, ubaza abantu wese bakwishimira guhita bakora transition bakajyayo. Ariko uruvuga ko ari process iri penible, ubanza ariyo mpamvu tubitinya, ubanza ariyo mpamvu twumva bitugoye cyane, ariko uko byagenda kose Kristo ni muzima kandi yanesheje urupfu. Aratubwira ngo nta muvumo uzabaho ukundi. Imivumo ya buri munsi, ibibazo bya buri munsi, amagambo ya buri munsi, amatiku ya buri munsi, habaye iki, habaye iki, habaye iki, akenshi biterwa n'imidurumbanyo na instabilite sociale, instabilite personnel, abantu bafite ibibazo muri sosiyete n'ibibazo mu mitima yacu n'ibibazo, byose bigatuma buri munsi duhora dufite urwikekwe, dufite ibibazo mu mitima yacu, twumva bitazarangira. Ariko umwami wacu Yesu Kristo ni muzima kandi abana natwe muri iyi, kuko azi neza ko iyi transition itujyana mu gihugu cyo mu ijuru ntabwo yoroshye. Iyi transition duhora duhangayitse, dufite ubwoba, dufite ibibazo mu mitima, twibaza ngo ejo bizagenda gute, ariko Kristo hari igihe byose azabishyiraho iherezo, akavuga ngo nta muvumo uzabaho ukundi, ahubwo intebe y'Imana n'umwana w'intama izaba mu rugo rwe, kandi imbata zayo zizayikorera. Uyu munsi ijambo nifuza ko tuvugaho cyangwa amagambo nifuza ko tuvugaho cyane tugarukaho, c'est le service du Seigneur, le nom du Seigneur, et le visage du Seigneur.
umurimo w'Imana mu maso y'Imana kandi n'izina ry'Imana. Bene data, gukora Imana nta gihombo kirimo, kuko ni umurimo uzakomeza gukora, ni umurimo uzakomeza gukomeza kwiramya, kwihimbaza, kwipfukamira, kwiririmbira, kuvuga ngo uruwera ibihe byose. Iwo ni umurimo uzakomeza gukorwa. Niyo mpamvu niba ari umurimo uzakomeza gukorwa, ni nawo murimo ugomba gukomeza gukorwa na hano ku isi igihe tukiri muri transition. Haleluya. Ntabwo tuzakomeza guhinga amateke, ntabwo tuzakomeza guhinga imyumbati, ntabwo tuzakomeza guhinga ibijumba n'ibigori, buride n'ibindi, ahubwo tuzahimbaza izina ry'Imana, tuzayikorera, tuzayiramya uko bukeye n'uko bwije. Sinzi niba buzira bugacya mu ijuru, ariko buri munsi, buri gihe, ibihe byose, saa turi imbere y'Imana tuvuga ngo uruwera mwami Mana yacu. Haleluya. Kandi tuzahora tubona mu maso hanyu. Ariko uyu munsi tukibaza ngo Mana uri hehe, ko tutakubona mu bibazo by'ubuzima turimo, ko tutakubona hafi yacu, tukibaza uri hehe, uri hehe. Iyo turebye situasiyo y'ubuzima tukabona byanze, ukagereza ikintu tukabona ntabwo gikunda uko wari wagiteganije, ukagereza ikindi tukabona gikunda, ugahinga ukabona ntabwo byeze, business ukabona irapfuye yose, ukabona mu rugo ntabwo bimeze neza, ukabona ibibazo by'ubuzima butandukanye, ukabona ukubaza ngo data uri hehe. Ntabwo wumva gusenga kwanjye data, ariko Kristo ari kumwe nawe. Ntabwo ubona fesi ye buri gihe ngo uyibone, ntabwo uyibona fesi ye, ntabwo tuyibona buri munsi, tubitekereza mu kwizera, ariko ntabwo dufite ubuntu bwo kubona fesi y'Imana buri munsi n'amaso yacu ngo arebe. Ariko hari igihe tuzabona fesi y'Imana, son visage, son visage kinuze kredisi itumurikira buri munsi, son visage. Haleluya. Ndagusenga kugira ngo Imana ikwereke visage mu bibazo urimo bya uyu munsi. Imana ikwereke visage. Mose abonye visage y'Imana, yamanutse asaba ubwoko bwa Isiraheli bwa burindiri hasi mu kibaya, yumva muri we afite umunezero mwinshi cyane, abamurebyeho barakangarana bakabanarara bagirana, amaso yabo akenda guma kubera ubwiza bwashenengaga kuri Mose. Nawe ndagusaba kugira ngo Uwiteka Imana akwereke visage ye, maze abakureba babone ubwiza bw'Imana. Haleluya. Abakureba babone ubwiza bw'Imana, abakureba babone igitinyiro cy'Imana, abakureba babone igikundiro cy'Imana, abakureba babone igitangaza cy'Imana. Haleluya. Iyo ni serivisi ijyana visage. Iyo uri gukorera Imana neza, ukorera Imana neza, ikwereka visage yayo. Kandi visage yayo izana ubwiza bwayo, izana igikundiro cyayo, izana n'ibindi migisha yose mu buryo bw'Imana. Hanyuma tukaba tuvuga ngo Mana urera, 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 isi n'ijuru ni ibyawe, niwe wabiremye kugira ngo natwe tukubahe kuko turi abana bawe. Ijambo rero dusomye uyu munsi riraduhumuriza, kandi turiruka, turaturubuka, tukiruka, tukagenda, tukasatira ijuru, tukarinjiramo, kubera ko umwami wacu Yesu Kristo atubwiye ngo bana bawe muhumure, muhumure, hari igihe ibyobazo byose murimo bizarangira ubu, kandi ntibigaruke ukundi. Nta joro rizabaho ukundi, kandi ntibazahomba. Haleluya. Ntabwo tuzahomba, nubwo duhomba tukiri muri isi, ariko ntabwo tuzahomba kumurikirwa n'itabaza. Ntabwo tuzagomba kumurikirwa n'itabaza cyangwa se kuvirwa n'izuba, kuko umwami Imana izatuvira kandi bazahora ku ngoma iteka ryose. Amen. Tuzimana ingoma na Kristo kandi tuzahora ku ngoma iteka. Ntabwo tuzahomba, kuko tuzahora tumurikirwa n'umucyo w'izuba ryo mu maso y'Imana. Tuzahora dufite ubwo bwiza buturuka mu maso y'Imana, kandi tuzungukirwa, nta gihombo kirimo. Hari igihe muragendana n'Imana akumva ibyo arimo, hari asa nk'uwataye umutwe, abantu bamubwira ibyo bakora, ibyo bagezeho, ibyo barimo bageraho, akumva hari yataye umutwe, akumva arasigaye, akumva yicaye hasi, ariko baribeshya, baradushuka. Ntabwo ari byo. Dufite ubutunzi, tugaragara nk'abaciye bugufi, ariko dutungishije benshi. Umwami wacu Yesu Kristo abahe umugisha. Igihe nugiye mbakumbuze rero igihugu cy'ijuru, nugiye mbakumbuze umucyo uhoraho, nugiye mbakumbuze le service du Seigneur, le visage du Seigneur et le nom du Seigneur. Servir Dieu n'est pas une perte. Gukorera Imana ntabwo ari igihombo. Parce que nous allons voir son visage. Parce que nous allons le voir. Même nubwo utayibona eternellement. Ubye permanentement. Buri gihe. Buri munsi buzaba bwacuka buri munsi. Ariko hari igihe itwiyereka kugira ngo imitima yacu yongere gukomera. Ndasaba kugira ngo Imana que Dieu te montre son visage. Que Dieu te donne ce que tu prie pour. Ibyo usengera, ibyo wibaza buri munsi, umwami wacu Yesu Kristo aguha ibisubizo byawe. Kandi izina ry'Imana rihabwa icyubahiro mu buzima bwawe no mu buzima bwacu
bwa buri munsi mwami turagushimira cyane kuri umwami wacu kandi dukunda turagushimira kutwitaho iminsi y'ukubaho kwacu yose turakwinze kugira ngo uze ubane natwe turakwinze kugira ngo uze utugirire neza turakwinze kugira ngo uze usabanishe imitima yacu n'abagukunda n'abakwitaho n'abapfukama buri munsi bavuga ngo data turifuza gukorera tuvuza kubona ubwiza bwawe tuvuza kubona amaso yawe tuvuza kwamamaza izina ryawe bino bane natwe muri uyu munsi gendaye natwe kandi ibyo byiringiro data bikomeze kuba muri twebwe bigwiriye kugira ngo amaso yacu atumurikire tugendere mu mucyo w'agatangaza bana natwe rero tugire neza twiteho kandi dukomereshe urugo rwawe none iteka ryose amen amen ugire umunsi mwiza Yesu akurinde gendaye nawe kandi nkuko bisanzwe ushobora gusangiza bagenzi bawe ubutumwa bwiza kuri status yawe kuri account yawe ukoresha kuri social media zose zose ukoresha kugira ngo turusheho gusangira ubutumwa bwiza ushobora kandi kuba utarakora subscribe umvise iri jambo ariko utarakora subscribe kandi kuri subscribe kuri na share kuri na comment kugira ngo tumenye niba ubutumwa butambutsa mbese harabo bugira akama mbese harabo bufasha kugira ngo turusheho gufashwa twese umwami wacu akugirire neza bye bye.